Hello, twongeye kubasuhuza, turabifuriza amahoro y'Imana, ishya ndetse n'imigisha. Nk'uko mumenyeye, ni Silas Meka Entertainment. Mu bakunzi bacu rero, umwe yadusabye ko tumusobanurira izina Excella. Excella ni izina rihabwa abantu b'igitsina gore. Akenshi usanga hari abakobwa cyangwa se hari abantu bo mu kigero cy'imyaka mikeya. Iyo ari umuhungu yitwa Excel, aba ari umukobwa akitwa Excella. Excella rero, iri ngiri rituruka ku ijambo Excel. Muzabibona cyane kuri mudasobwa zanyu cyangwa se ku mashini, kuri computer. Ijambo Excel rivuga ubwinshi. Iri jambo Excella rituruka kuri Excel, ni inshinga isobanura kuba hejuru cyangwa se kurenza abandi mu buryo bagezeho cyangwa se mu bikorwa cyangwa se mu rwego bagezeho, kuba hejuru cyangwa kurenga. Mu buzima busanzwe, iyi Excella hariho haturuka ijambo Excel ndetse na excellent, bihebuje cyangwa se by'igihangange cyangwa se birenze, super cyangwa se superior cyangwa se super pass. Iri jambo Excel, abantu baribajije, ni ijambo risobanura ngo super cyangwa se ubwinshi. Mu bisobanuro bimwe n'ijambo rimwe ryakoreshejwe mu buzima cyane, nko muri Bibiliya, muri Yohani ibice 10 umurongo wa 10. Yohani ibice 10 umurongo wa 10 hariho havuga ngo, Yohani ibice 10 umurongo wa 10 havuga ngo: "Umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyeho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone ubwinshi, zibone ubugingo bwinshi. Njye mungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitatanya." Yes, iri jambo nubwo ryakoreshejwe hano ubwinshi muri Bibiliya, ariko nanone iri jambo, iyo urebye kuri mudasobwa yawe ukareba mu cyo bita Microsoft Office, cyangwa se izwi cyane ko ikunze kwifashishwa mu bintu bya calculation cyangwa se mu bintu by'imibare ndetse no gukora amataburo, uzabona ahantu handitse Excel. Excel rero igizwe n'ibyo bita rows and columns. Uzabonamo uturongo twinshi cyane tw'udutepo cyangwa se twubatse nk'utuzu. Iri jambo uzahita ubona meaning yayo cyangwa se ibisobanuro byabyo, aribyo bivuga ubwinshi cyangwa se ikirenga cyangwa se excellent. Ku muntu rero dusabye ko tumusobanurira iri zina Excella, Excella ni nka kirenga cyangwa se ikintu kirenze cyangwa se umuntu urenze. Yes, of course, making sure subscribe and like. Sometimes sour, sometimes sweet.